Amahoro y'Imana kuba kurikiye televiziyo yitwa Inkora TV. Inkora TV rero ni ukureba inkora z'abantu aho baciye ibirenge byabo aho byagiye bikubita hasigaye iki. Uyu munsi Inkora TV turaganira na Karegeya Omar, ni umugabo w'igikwerere ufite ibigwi. Birumvikana iyo umaze imyaka nk'iyi ngiyi mu isi uba ukwiye kugira ibigwi kandi arabifite. Turumva inama byira urubyiruko ku bijyanye no gushaka inshuti mu buzima busanzwe no kubifura, gushaka no kubaka umusingi uhamye nyawo w'umuryango, ibisubizo ku bibazo mu muryango nyarwanda bijyanye n'iterambere, ariko cyane cyane turibanda ku nkora ya Karegeya. Ndagira ngo usuhuze abakurikiye Inkora TV. Bakoze cyane. Inkora. Bakoze cyane. Inkora rwose. Iryo zina ndarikunze. N'amahirwe rwose rijyanye uko bisobanuye bijyanye n'izina. Yego. Nanjye nongere suhuza abakurikira Inkora TV. Nshimire na ba nyirayo ari wowe Rukizangabo Shami Aloyizi uyobora ikiganiro. Guhitamo ko Inkora ikirari cy'ubuzima bwanjye ajya ahabona. Sinzi ukuntu wabitekereje ariko vraiment ndagushimiye. Narabitekereje tuziranye ahandi mu bindi. Ntabwo nari nzi ko watekereza ikiganiro nk'iki. Ku myaka yawe Inkora yawe yafasha benshi. Ubushize naganiye n'umusaza witwa Ngombwa Timoteyo, niwe wayoboye itorero rikomeye cyane ku bwa Mobutu. Yaranavugaga ati ku bwa Mobutu twari turyoshye cyane. Ambwira uburyo Habyarimana yigeze kujya yasanga bashimusa intore abarizo zimuhamiririza we muri Kongo. Inkora ye yari iryoshye cyane. Ariko twebwe twakira Mobutu ahubwo yazanye twakira Mobutu intore ze yazanye ze zibyina, wasanga zari inyarwanda rero. Nabyo birashoboka kuko itorero hariya rimeze nk'uko urukereza rumeze bari abanyarwanda. niwe yazanye bazuza dutata stade y'Ibyumba. Uyo ngo rwose ngo yaraza akabaratira Habyarimana kandi ari abantu muropwe ngo n'umwami. Mobutu niwe batemye. Ndagira ngo nkubaze bataha stade y'Ibyumba wari uhari? Ntagira ni mu ba presence nari mu bakora animation ngaho da. Maze navuga ngo Inkora navuga ngo buriya iziriya nzu wazinywereyemo bataha stade y'Ibyumba. Nari no mu bahimba animation ya Serire specialisé se. Oya Serire nka Sel yego akagari ariko kitwaga Serire Murambi. Nari mu bayihimbira ibyo bajya gupresenta. Wowe Karegeya Omar cyane kandi kugira ngo bigere muri stade nuko byaga byaciye mu mubirikiro. Na yubire ya paruwasi ya Byumba yuzuza imyaka 50. Nabwo icyo gihe nari paruwasi cyangwa diocese? Paruwasi ya Byumba yuzuza imyaka 50. None se ubwo ntutangaga ndi muri animation kandi nyinshi nazigizemo uruhare mu kuzihimba cyangwa kuzikosora zibe zabasha kubona amanota. Ntutangiye unkubita ikinyoma ubwo. Ikinyoma ariko Oma ndagira ngo nkubaze kiriya gihe wahimbaga animation? Ngiye guhimba ntago ari ibya ntago nta n'ikintu ndahimba ngo kijye ku mugaragaro. Ariko guhimba ni ibyinshi nuko bitagiye bica muri zino nzira abitwa ko ari abahanzi ariko twarabikoraga cyane. Guhimba animation yose ni na nyuma muri za 1995-96 umunsi wo kwibohora ubundi Byumba kenshi bagenda mu byo bapresentaga habaga harimo n'ibyo nahimbye. Umunsi wo kwibohora ariko na mbere rero ntabwo ariko byibukijwe nuko duta stade y'Ibyumba rwose nabonye wabonye Mobutu acaho n'ingofero y'ingwe kandi nkubwira n'indirimbo bamubyiniye abiwabo abo muri abazayirwa zimwe zifashe mu mutwe. Karege uri wande yandi rero icyo gihe n'impara nibwo zahimbye ngo Mobutu sese ko umubyeyi wa Zaire yavutse icyo gihe. Rero biriya bikoresho bakoreshaga kunumvaga harimo uducuma n'amagobore n'iki byose byari yararwandeze.
mara zari zifite ibikoresho okay nuko okay uri uwande yande rero wavukiye he urambabarira kubera ko si kubikurura gutyo si nyambibasha kuko si mu byo nakurikiranye cyane nkabiha imbaraga kwivuga ntago nabishyizemo yego kurikirana aho mvuka byo nzi ko ndi mwene mizinduko ya Mbonyi nkagarukira aho ngaho ntabwo nabonye umwanya wo kubaza ngo nkomeze ubwo ni kwa data mama akaba Kamunazi yabungura ubwenge bwa Muhozi bungura ubwenge bwa Muhozi garukira aho ngaho naho numva mugera ahantu hakomeye mama ni umusinga yego nibyo muzira ubwo ni nabyo nkunda cyane ibyo tuzira yego ndabizi birumvikana ubugesera bwo mbutindaho cyane kuko ndakora n'igitabo nashatse kwa urazi iyo wandika igitabo amatitire niyo yagucanga cyane haraho nashatse rero urihindura kenshi mu matitire rero atatu ageze kuri finale haraho nshaka kuzavuga ngo je suis pas Hutu je suis Gesera ariko nkibaza uko bizafatwa tu n'es pas Hutu tu es Mugesera yes realite y'ubuzima bwanjye nuko nakuze data bizinduka yari umuturage uraho ariko utari rubanda ruseseka yego nge nemera dufite abantu mu mutwe wanjye harimo abantu bagera muri 20 yitaga abahutu abavomaga abajyaga gusesha abasyaga amasaka abajyaga gutura abashiki banjye noneho bibimbamo gutyo nzi ko umuhutu ari umuntu ukora imirimo iciriritse ndinda ngera mu wa kane w'amashuri abanza yego batangira guhagurutsa twari abanyeshuri nka 42 inkora yawe batangiye guhagurutsa ntabwo nzakibagirwa batangiye bahagurutsa amoko niba mbere byari byarabaye nari ntamenye ubwenge ibyo nibuka nibyo mu wa kane bavuga ati abahutu muhaguruke abatutsi muhaguruke abatwa muhaguruke twe mu ishuri ryacu bose bari barimo nge ntabizi ntazi ubwoko bwanjye nakomeza ndiyicarira babaza imibare urakomeza abakabaye 42 basanga babonye 41 bati ninde utahagurutse aba urumva mu ishuri barabonaga abo twaciranye bavuga ati Karegeya ntigeze haguruka bati Karegeya kwitagurutse nge ndi Umugesera oya mu wa kane w'amashuri abanza ndabana ngewe ndi Umugesera noneho batangira urumva ariko umuntu arivukira ahubwo se iyo byabaye gucuruza abantu benshi bahimba buri wese avuze leta y'amateka ye usanga mutwe tuntu ntabwo ari byayo kwe abantu urabaza uwo munsi nibwo gutaha doko urumva umwarimu wabimbazaga yari yariganye na mushiki wanjye iwacu bari bahaza abo bose twiganaga twari duturanye abatwari batuye haruguru y'iwacu abatutsi batuye hakurya y'iwacu babona Karegeya nigo yishimiye bari bahita bavivura bashyiraho bagombaga gushyira kuko bakurikije iwacu nge ntabyo nari yego kuva uwo munsi nibwo natashye abanyeshuri bamwe bakajya bambwira ati gutya ati ntureba abo kwa data wacu bari bahagurutse mu Bahutu yego nuko ntangira kubimenya gutyo nuko ariko ubwoko impamvu bivuze nuko buriya bwoko hajya ni mungahe 40 na mungahe oya ni 18 yego ubwo ngewe nibyo nari nzi kuko na buri ku musozi ubuzi ngo bari ni mu Bacyaba hari ni mu Bungura hari ni mu Bazigaba nibyo hakabaho n'inzu ziganza abatwa batari ni mu Batotsa ni mu Baki ariko sinari ibyo ngibyo ariko abatwa twari tubazi kuko basaga naho bari nomade ntago baturaga ngo baramye yego ndabibuka bitwaga bo kwa Ntibagwe nigaga n'umukobwa wabo witwaga Mukazipanda baraza batura haruguru yo kwa Mvunabandi wari se wa Mvunabandi ni se wa Seminega Fulgence yego premier nuza perezida wa Cour supreme yego twari twadikiranyije izambo yari yaraguriye se avuye Byumba abatwa batuza yo kwamvuna abandi ariko nabwo mu masambu ya Mvunabandi nyuma baza kubamanura batuza iruhande rwo kwa data wacu witwa Rukangara Joel wapfuye mu minsi ishize bahoraga bagenda niyo bamenyekanaga ariko umuryango utahantu imyaka 100 babahaga n'intama nabyo bakavuga bati ni intama y'abatwa ibyo bakoraga byose nyine twabaga intama gusangira nabo byabaga ari ibintu bigoye niko nabibonaga niko umuntu yanabamenyaga cyane nuko ku buryo
kubera ko kwimuka byatumaga tumenya aho batuye ariko ntabwo nashobora kuvuga ngo dore hariya ni mu Batutsi ngo dore hariya ni mu kuko abatwa bo ibyabo byitwaga babyitaga ikigo camp aho baturaga bitwaga ikigo kubera ko barimukaga cyane nk'ubwo nyuma abo ngabo bavuye haruguru kwamvuna abandi bamanuka hepfo ku aho bita Kadobogo nyuma yaho ntangiye segonderi numva ngo bageze imutandi ubu wasanga bari mutandi bageze nk'itumba iyo nomadori rero yatumaga aho baba hitwa mu kigo kurusha mu rugo rimwe na rimwe n'ubwo ubutaka bwari butaratangira kwandikwa nta wagiraga ubwitwa bwe baravuga ngo muze muturaha ubundi bagahamagarana bagahamagarana twabonye aho gutu bagahamagara n'uwaburera ukabona araje ikigo kigakura nyuma nkazajya kubona nkabona kirimutse ntazi aho byavuye uko bageze mutande simbizi uko bageze aho ngaho haruguru kwamvuna abandi aho bari bavuye simbizi cyane cyane ko batagira urumva iwacu ariko ariya masaku yabo ririya saku ryabo riva he ni gute umuntu aba yaravukiye iburasirazuba undi yaravukiye mu majyepfo ariko ukumva ririya saku bararihuje rigoretse twabonye aho gutu oya ndabizi n'ubu n'indirimbo nose ntuzi ko ari n'indirimbo z'intwatwa ndi nazo zikomeye zitabyinwa n'abaswa yego buriya ngewe wenda nk'umurengiste nk'umunyendimi hari aho nshakira ikirari cyabo nuko uko kuba mu kigo bahorana urumva kandi bataza ngo bivange usibye kuza kuvuga ngo aragukorera ubundi ubuzima bwabo butivanga n'ubw'abandi nuko kwicara bahamagara bagenzi babo nuko kwitwa ngo baba mu kigo nta okaziyo yabonetse kugira ngo bavange n'abandi ya melange batavangura yitwa ngo iki niyo homogene ntaho bigeze bagira ubuzima buvanga n'abandi 100%. Iyo byavaga ni nka 40% bakagira imirire yabo n'imiturire yabo n'imibyinire entertainment n'iminywe ibi byabo ntibavange n'abandi ntibajye kubivangamo bigatuma hataboneka amahirwe yo kugira ngo rwa rurimi ruzamuke kuba batiga benshi buriya n'abakiga n'abarera n'abandi bafite izindi ndimi zidasanzwe bano ba ejo numvise bana ba Danizo na ba Dr Sabi yego ikinyarwanda kindi bakimenyera mu ishuri so community rero itavamo bajya kwiga ngo bafate rwa rurimi rundi igumana rumwe rwa gakondo rwa kuko kwiga bigenda ari nibyo ugenda uhindura kubera abo mwahuye kuko nk'ubwo ibyumba aho iwacu inyarubuye hari aho bita kwa Karekezi bafite n'umuhungu witwa Gaperi twiganye akagira n'umukobwa mwiza rwose inyarubuye munsi yo kwa Kanyandekwe bo kwa Karekezi batuye ukwabo inuzi iyo agisa ntago bakiyifite n'ubu barahari bo ntago bivangaga n'abandi aho hitwa mu kigo abo mu kigo rero nibahora iriya intonation ubwo bari imfura muri bo simbizi n'imyumvire bashobora gutekereza ati si ngombwa ko duhora dushoranye na bariya mu bigo urumva ngo Kanyandekwe yabaye burugumestre umuturanyi we akaba Karekezi w'umutwa bivuze ngo n'abana bakarekezi bagomba kwiga nk'abakanyandekwe kuko si mu kigo Kanyandekwe yaratuye hagati nako uwo Karekezi n'ubu bo barahari ntago bimuka ntago bagenda bafite ubutaka bubanditseho batuye hagati yo kwa Manyenzi kwa Muhamadi no kwa Kanyandekwe urumva we atuyemo hagati nta nubimenye uje vuba ntumenya ko ari abatwa ramutse iyo miryango ubwo bazakureba nico mvuga iyo mbivuze gutyo uko biri bahita bibona ku gasozi bahita babibona rero iriya saku ryabo impamvu ritapfa guhinduka nuko bahora batuye mu kigo abo mperuka gusurana basuye ahantu bita mwiviro ni Kibeho ariko inyuma ahateganye na Mer du Verbe yego naho nasanze bavuga kuriye kubera iki ni imiryango igera muri 12 y'abantu bamwe abo rero bahindurwa nande suzi impamvu yo kwita mwiviro buriya ashwe mwiviro mu burungurukiro mu rwambariro amazina y'intambara ntangiye mwiviro kuva ubwo ni nkaho bajyanaga bakomeretse yego yego hanyuma mu rwambariro ubwo naho bagiye gutangira mu burungurukiro ho naho batatiraga ni mu Butazi uzumva ari amazina mu buruhukiro ko Nyamaga bifite na za buruhukiro naho harahari buriya naho barwanye hanyuma bakagenda bakadendegaza bamaze ayo mazina uzayabona za rubona yari nka Sikibe yari Sikibe
ese yari sikibi Okay. yari sikibi urakoze sawa cyane asante urakoze kabisa cyane utumye urafashe nanjye utumye nongera kwibuka ayo mateka y'udusozi tw'iwacu yego hari amateka y'udusozi tw'iwacu urabiza biga ubumenyi bw'isi isi uyimenya kubera amazina y'imisozi burya ntiwayasiga inyuma hari indirimbo ebyiri abakunzi b'inkora TV bantumye ngo tuziganireho hari indirimbo yitwa urungano ya Rugamba Sipiriyani hari na rungano ya Masabo Nyangezi Juvenal urungano ntituzabibagirwa tubu tujwi twanyu turirimba yego iyo nkunda ni ya Rugamba niyo imarika cyane yego izo ndirimbo iyo uzumvise zose zivuga urungano ugatekereza kandi bose n'abanyagikongoro igira ngo zigukubita cyane amaso inyuma urungano rwawe abantu utazibagirwa baba bakoze neza cyangwa se bagukoreye nabi ikibazo kirakomeye urungano rwanjye benshi abo ni turungano inzira z'urungano ni nyinshi cyane n'amashuri itorero urimo aho ukorera ndetse n'intambara so amashuri rero urungano rwanjye abo twiganye abo ni turungano n'ubu turacyari kumwe turacyari kumwe ugira ngo urabyibuka ko mu mwaka ushize mu kwa 6 tariki 12 twagiye kwibuka abo twanganaga bazize jenoside yakorewe abatutsi harimo abanyeshuri n'abarimu aho nize kuri groupe scolaire Bicumbi yigeze kuba NP Nzige iza ubu yitwa GTTC Bicumbi nayize yitwa groupe scolaire so abo bivuze ngo urungano kandi tufite igroupe y'abantu barenga 150 bakiriho baracyariho bahari kandi tugihuza mu murongo nicyo nshaka kukubwira kuko urungano kuko hari urundi rungano ndaza kukubwira twageranye hagati bagatana barahari nabo babaho barahari so ubwo rero ndahera ku rungano rwanjye kandi buriya ngewe nubwo na madamu wanjye yari mu rungano rudukurikira twize ku kigo kimwe wamukuye kandi nari kubigeraho ndaza reka bijyanire rimwe kuko ubwo ngewe ku ishuri aho twize mba muri groupe y'ikigo cyose nkaba no muri groupe ya promotion ya madamu urungano rwa madamu narwo rufite imbaraga rwo ruradadiye nanjye njyayo kuba ko msa naho hari aho nibuze kuko ngewe abo twiganaga be mu promotion umuntu twatangiranye uwa mbere n'ubu tugihora tukaramukanya tugahuza ibiganza n'umwe umuntu twiganye kuva mu wa mbere n'ubu tukaba tugisura n'uyu n'umwe aba Rurindo njya musura ni umuhungu muremure cyane niyo namusuye turifotoza yego abandi nabo twazamukanye bamwe bakagenda basigara abandi bakajya muri ibi abandi bakajya muri ibi urwo rungano nakubwiye 150 na ama promotion atandukanye ariko noneho promotion y'aba madamu bagera muri 40 kandi baradadiye nejo ku cyumweru umwe muri bo yarashingiye barakenyera reka murashingira ubu murashingira abo nabigana na madamu ngewe abo twiganye bo bageze kuri bafite groupe nini ariko iyo batembere iyo bagiye gusurana nanjye ndabaherekeza n'ubushize nigeze kubivuga nagiye kibaya urahabona ugiye kwinjira umuceri wa Cyunuzi utarafata kaga kaburimbo kagira ukira muri kakabande muri wa mubande mwiza nagiyeyo kuko urungano rwa madamu rwo ruradadiye cyane harimo abantu benshi ubwo iyo mvuze urungano rwa madamu harimo n'uwo bambwiye nawe wapfushije umubyeyi muri urwo rungano rwa madamu ndamwihanganishije yigeze no kuba gashuti kanjye by the way ariko ku mu ex numvaga turi buze ntabwo ari ex twabanye igihe gitoya madamu ahuze kubera ko bari inshuti byari nk'uburyo bwo kumugenza yego yaraguhugeje ati dore uri yarahuze reka ngo ugenze ariko urumva ubupfura n'ukuri buriya rungano rwanyu mwari imfura n'ukuri bavuga ko yabaye nk'urusigaraho ukizaga ikigano ntabwo kirapfa kurangira ntabwo cyazara watakiye habi kuko ibyanjye ni birebire nuvuga ngo rero urungano rwa madamu ndarwubaha cyane kuko rwaragiye rurivanga rubusirigonde harimo abamugenjeje ahuze harimo abo nigishije nyuma bariganye na madamu wanjye harimo abo harimo n'umudamu ufite umugabo w'inshuti yanjye ntarimbizi ngiye nkora ikiganiro gutyo navuga ngo madamu yagiye aha uwo bari kumwe akabwira uwe
nkabona ibintu bitangiye gusirikira Bi- bi- ngo ariko si buri kuvuga bikugeraho. so bikugarukaho. urungano nuko none kangiye kuri kubisa naho nakubwiye ngo urungano a promotion de classe yego wa mugani kugira ngo abantu babyumve umuntu twatangiranye uwa mbere tukagirana mu wa gatandatu n'ubu tukaba tukiri kumwe n'umwe yitwa Desire abandi nabaje mu wa kabiri mu wa gatatu urumva ahantu hose umuntu agenda urungano rugenda rumera amashami ariko uwo niwe twatangiranye umwaka wa mbere muri 88 abandi uwo niwe tubonana abandi barahari ariko tutari in touch urumva mu bukwe utaraje mu bukwe bwanjye nanjye singe mu bwe ntabwo muhuye uwo Desire niwe tukiri in touch n'umwana wajya kuri televiziyo akavuga ati reka njye kuri umugabo wiganye na papa umwana wiganye na papa noneho ubwo yongeye mu bigoye ifoke tubivuga mu bigoye uriya mugabo hari umugabo bigeze kuzana baramufatiye Uganda bavuga ko yari Lieutenant Colonel muri FDLR Nseka nabo Jean Pierre alias Abega uratwariganye ntumubwire ko mwiganye cyane ye uratwariganye ariko we nibura arafunzwe hari abandi bagiye basigara nzira muri urwo rugamba rwabo bari baseri bagapfa baragiye mu benshi ko yari inkubiri irimo abantu benshi harimo n'abaje hari n'abagiye baza bakanyura imuto bakiga harimo n'abandi bagiye bajya muri iyo nzira rero kugira ngo uyumve nyine ibaze nyine ibaze nta nkotanyi zirimo se barimo bagiye bagera ku rwego rwa koroneri mu nteko buriya harimo batatu bize ku kigo kimwe nanjye baza ngafata buri kigo gihaye batebite batatu inteko yagirwa n'abantu 6,000 bigaragara ko mu kazi batatu no muri latete muri komite y'obora inteko arimo ndi bumenye abo ngabo mumbo yuvuze inkotanyi ntago ndeba mu gisirikare gusa nyine ndavuga aho hose hose nawe nukuntu nk'ibyo byose ngenda mbareba hari urungano rwanjye umwe mu rungano rwanjye yagize umugore w'umuministre congratulation yego umwe mu rungano rwanjye ubwo mu nteko hari undi wa kane musaza w'urungano yego utunze urungano ntabwo yatwitarutsa namba twamushyize mu rungano kuko mushiki we twariganaga n'umugore we twariganaga ni uwanyu n'uwacu nawe ari mu nteko ubwo ni bane no ku rutonde buri hari ejo bundi hari wahita yinjira so ubwo se ibindi abapadiri turabagira abasirikare turabagira abapasitori ni benshi nibyo niba ari cyo washaka muri abo bantu muri urwo rungano nifuzaga kumenya umuntu waba waragukoreye akantu k'agakoryo keza uvuga uti uyu muntu ariko sinamwibagirwa hari n'ushobora kuba yarakunyabitse akantu kabi wenda ntubuvuge izina wenda iyo bibaye ngombwa ndabivuga ariko ntabwo ari ngombwa ariko bafite ibimenyetso ku buryo bamumenya none ntabwo naba ari inkuru nakwatsa umuriro ngo mishe umwotsi agakoryo keza shani benshi hari abariho n'abatariho ngewe agakoryo gakomeye cyane ku ishuri ryacu hari umwana ubwo uwo Desire hari undi twagendanaga witwa Innocent we yarapfuye tugera mu kigo Innocent twarareshyaga tujya kungana noneho tuhageze mu cyagihe cyo kunyuzura abansiye burya baba bashaje umuntu wo mu wa gatanu ku mwana wo mu wa mbere mu wa gatanu abashaje bakatwitiranya icyo akoze bagahana nge uwo ntije bakishyuza we kugira ngo tubamare amatsiko turababwira tuti turababyara birahama birahama kandi twabyinjiyemo kubera amastress abansiye baduteraga cyane cyane abaturukaga mu bice by'amajyaruguru donc uko bafashe Karejya kariko bafata Innocent uko bafashe Innocent kariko bafata ngewe cyangwa reka tumese kamwe turababyara kuko urumva ariko uzi guterwa imigeri utazi uri kuzira undi muntu nese umuntu wazize irindi sano ushaka niryo ubundi niryo nicyo gihaho uzi kugira ngo bagukubite bakwishyuza isahane
y'uwo mugenzi utazi n'igihe yayitangiye byaba ngombwa ukigomwa ugatanga iyawe turabikora birahama bagira ngo ndi mubyara we ariko birakunda tukajya dusurana muri vacances nkamusura iwabo ku Muyumbu nawe akansura ibyumba tugeze muri Tampo bwo noneho nsa n'uwibera permanent muri iriya zone yego Innocent rero we yarapfuye twari batatu rero ngiye na Desire na Innocent utuntu twinshi twari hagati yacu ko turi batatu twiganye imyaka 6 abo ngabo ku cyumweru akantu twakundaga gukora icupa rya Primus ryaguraga 100 kandi igira ibirahure 3 burya ni 3 bibaze biruzura none twava mu misa ufite 100 tukagura ikirahure tukagura icupa rya Primus muri quartier iriya y'inzigi yego tukavanamo ibirahure 3 buri wese agasavura akaroza roho ikirahure kimwe iyo twabaga dufite arenze ayo yego 200 ubwo twafataga cya kirahure kimwe n'umureti w'amagi 6 umureti amagi 6 igirya ari 15 noneho 6 yabaga ari 90 nabwo tukapasura ubwo umwe akabariye umureti w'amagi 2 akarezaho ikirahure cya Primus buri wese yaba afite 100 rero tukagira Primus 2 na n'uwo mureti wa 6 abo bahungu twabanye muri ubwo buzima imyaka 6 kandi ubwo ni 6 irimo ibyiciro dutangiye 8 n'umunani 8 n'ikenda mu wa kabiri 90 igihembwe cya mbere riba riravuze imizinga itangira kubamo imyibano none ugasanga wa muntu abantu batangira gukanguka buri wese atangira kureba kuwe urabyumva ubwo izo periode zose noneho nanjye ibyumba habaye Tampo igicumbi cy'intwari ku Murindi ibintu uwo mwagumanye rero ibyo bihe muri iyo myaka 6 irimo ibyo byiciro yego yabaga ari nk'umuvandimwe so rero nta gashya navuga katavuye kuri Desire cyangwa kave kuri Innocent ariko Desire reka Desire ntabwo ari agashya ndi buvuge Desire nigeze kumwiba 1000 cyangwa niba ari we wakinyibye gusa hari umuntu wibye undi 1000 ariko yanga kumwiba ikofi ayisiga aragenda yishyira munsi y'ibuye noneho dutembereye araryegura 1000 urumva yego 1000 kitarimo ariko ikofi iraboneka ubwo ni mudushya mu bijyanye n'udushya ariko mu bitagenda neza nibyo harimo nibyo ni gushyira mu gitabo cyanjye n'ubu abantu bamwe barahari ari gihe umuntu ubona hari abafashe undi murongo nyine nibyo nkubwira bashaka ku nk'igihe cy'intambara ngira ngo 90 icyo gihe cyose yakivugaho nk'umunsi ya melange mu kigo habaye melange iyo batatanya niye niyo heterogene niyo itatanya abanda yego ibyo na n'ubu nibyo tucyubakiye kandi ibicumbi byari bikomeye ibyo n'ubu nibyo tucyubakiyeho iyo twajya kujya muri vacances habaga gahunda yo gukubita abatutsi ntumenye nta wakubajije uri iki ukajya kubona ibibando bikuri hejuru gusa tukagira abahungu beza hari umuhungu uri hano wihangane ni wowe ubizanye hari umuhungu wahindutse umufundi uba hano Zabatsinda ntabwo ndahura nawe ngo mugurire icupa we iyo yakandagiraga uwo mugambi yaza akatubwira ati muhindagura uburiri nyamuna noneho baza kuko byabaga ari operation y'iminota mikeya yajya gukubita agasanga gukubita mwene wabo uwo de wowe uwo wahindutse umufundi witwa de wowe yageze naho aryama mu buriri bwa wa undi Innocent ushobora kuba ari bukubitwe yari ku rutonde rw'abari bukubitwe noneho de aryama mu buriri bwa Innocent noneho bacanaga itara bakaba bazi igitanda bahita bajya guhuraguraho bacanye itara rero de wahita agira ryo umwanya wo kujya gushaka ngo Innocent aryamye hehe ntiwaboneka kuko byabaga ari operation ntuza la comète kibona umwe yego ni kibona umwe ariko twarababonaga uwo dewo voilà
Deo n'ubu sindamubona ngo umugurire byeri. Yaritanze. Yego yaryamye mu buriri bwa Innocent. ngo ni nk'uwo nakubazaga bene nk'uwo rwose urumva hanyuma abandi bari muri uwo mujyo na nubu benshi nubwo hari abasa naho hari ba Sawuli babaye bigize ba Paulo ariko yewe ntago binshira kuko bashatse kubinkora nanjye irambura nabishyize mu gitabo. Yego abari babifitemo uruhare umwe hari n'uwo tujya tubonana yaje kuruhuga akavuga twese turaceceka kuko namusabiye remove ubwo ndashaka bimenye nge nta kibazo cyane namusabiye remove aragenda arongera aragaruka. Yego ubu rero yazanye ikiganiro twirinda gutanga komantere kivugisha icyo nacyo ni kibi ibyo nabo ni ibintu bibi nakato my dear nakato ariko nyine oya bireka turekera ndimo ndabishyira mu gitabo abasoma bazasoma tuzagisoma hano mageze biramvuna ariko urumva we uwo nguwo dore rimwe na rimwe ryandikira inbox hari naho duhurira nko mu kabari nkahita ntaha ntamenye wenda ko ari byo ndi kugira karacyariyo ntabwo kapfa gushira amahirwe ntabwo okay biterwa nuko aba yarabigenje n'icyo aba yaravuze abashakye. Yego Karege ushunnyeho uravuga uvuze iby'abahungu ariko reka tuvuge ku byerekeye n'urukundo muri icyo gihe amour scolaire ufite nk'aba ex bangahe ntabwo wabibara by the way buriya ibyo nabyo bihuye na bya bindi twavugaga ufite oya manza usiko cya gitabo nzakita Rotutsi malgré lui iyo ugiye muri ibyo titiri iraboneka uyandike hakiri kare oya ikiganiro kizahahora kubera ko ufite ubuzima twabayeho ku ishuri urabyumva mbere yuko inkotanyi zitera niyo periode kugera muri 94 buri muntu bamwevaraga nta wakubazaga ngo zaniranga muntu barebagaho umugendana abakobwa ukunda gutereta ubwo n'ubu finish bati ubwo n'uyu ariko ibintu by'ubwoko uzi ko ari pranka ni pranka hari ababa bafitemo inyungu za politiki. Yego ni ofete niko babimeze kuko ngewe twabaga muri groupe nakubeshye rwose akobwa beza bitwa Badamarisa bitwa Barfonsina b'inyamata tuganira n'abandi n'abahungu by the way bose abo ngabo tukaganira kuri byose tugafashanya wamaze isabune wamaze amavuta washiriwe n'ikintu runaka ibizamini none tugera ahantu rero kagahinda twashyizwemo ukirutuva ufiringa nkaho ngaho wageze nyine niba ugera hano bakaryana inzara wagera hano bakarambura amaboko wowe wajya hehe wajya aho barambura amaboko ntibyumvikana rwose uko rero niko byagenze urumva biraturuka muri ya mizo ya mbere bikagera tugera mu wa mbere ngewe na Innocent twiyita ababyara ubwo d'office byatangiye ariko nta cyari cyakabaye hanyuma inkotanyi ziteye ukumva abantu abo mu majyaruguru baregerana akavuga ngo byagenze gutya na gutya nk'abafite amakuru cyangwa bafite abayababwiye twebwe ni mu gicuku nubwo ndi umunyabyumba nanjye ubwo ibyo bari gupanga c'est contre mon groupe. Yego twabyitaga mouvance basi turemera abitwa ba mwasi b'igikongoro bakajya bakubitwa bagacibwa amazuru nta utazi ngo arazira gucika izuru kugeraho gucika izuru nkova arayifite bavuga ngo yavugiye kuri radio Muhabura nta nubwo twari tuzi koko yari yayivugiye nabyo nzi pe ko se mu oya byaravuga ariko se ko n'uyu munsi nta kigaragaza ko yayivugiyeho n'ubu ariko akanaka n'ubu nta kigaragaza icyo ni ikiganiro cyihariye n'ugishaka ubuzima bw'inzige ariko ntabwo twari twenyine abantu bakwitwaga muri nuza ngewe my uncle yego yakubitiwe Kabutare barimo barangiza yafashe diplome afite igikomere mu mutwe arimo kuvuga ngo ntabwo iyi diplome yitwara gutyo sha uratwara n'indi n'ikimenyetso kindi bamumena umutwe yafashe diplome yambaye ingofero oh la la nawe gutyo so ubu nibwo mbisesengura nkibaza ngo buriya twaziraga iki so rero ibyo mbajije by'aba ex uruhande wateretagamo rwahitaga rwerekana uwuriwe nyine abakata udukundi abakata udukundi bahita bati hariya tereta ubwo ni wabo
Icyo gihe- amazina yego amazina bamwe bakavuga ati uri umututsi wikamufuye, abandi bakavuga ngo umuhutu w'imbwa. Ayo mazina twari tuyamenyereye. Ubuhutu bwari idolari, bwari idolari kugira ngo ubwitwe, kwambara iyo kugira ngo ubegere bakwakire nka bakwemere. twarabaye ibicibwa, hari amaspekulation nuko. Yego Iyo groupe rero ubwo nyine twayibayemo gutyo, sinkubeshye ntariye ruswa namba. Yabaye groupe itariyo, ku rundi ruhande bakabona ko ari groupe y'ubwoko, ariko yo ikaba ari groupe y'abahuje imyumvire mu mpinduka zigomba kuba mu gihugu. Icyo cyonyine. Inama zikaba, twohereza abantu amadelegation, bugacya directeur akavuga ati twabimenye ko ari inama zabereye Ruzinda, SRT Ruzinda na Paula kuri Rassemblement. ubwo yabaga gutanze ariko habaga hari abagiyeyo, habaga hari abagiyeyo bakaza bakaratubwira uko byifashe, ariko tuzi ko bitaramenyekana. Noneho intuza za Rwasiri zikabimenya, zikabwira directeur kuri Rassemblement, ukumva aravuze ngo hari abantu hano mu kigo bajya gukorera inama chez SRT Commerce Ruzinda na Paula. Twari tumuziri yari umukire wo muri quartier, afite n'abarumuna bitwa ba Ruberi nabande, nubarahari. yego Ukumva byamenyekanye. Ejo ukajya kumva turimo nko muri ntuza, ukumva barakubwira ati tubonane kwa Gakwandi. Kwa Gakwandi yari umukire nawe wari warubatse, n'ubu inzu ye irahari, irimo amavoka menshi, ari hafi yo kwa secrétaire. Habagamo umutipe witwaga Abdu. Uwo Gakwandi ashobora kuba yaratuye za Kabuye, ariko Abdu ari umufamiliye we aba muri iyo nzu. Turuva twikoreye twibereye mu gasuare, sinzi ngo wakoze urutonde rw'abatumirwa muri iyo soirée ninde. Yego Niho turuva turi kwibyiniro turakesha. ariko mwari abana bakiri bato, mwari bato, imyaka 16 nibwo 18. ndazamura. Oya, natangiye segonde mfite 16. Oya, ibyo ndabivuga ubwo nibwo ndavance. Bya Ruzindana byatangiye 91. Ibyo nkubwira by'agasware nk'I92, ariko nyine bakavuga ngo nanjye nkibaza kuki batumiye runaka ntibatumire runaka. Ka gahinda twabayemo baduciriyemo, buri wese akumva agahinda kawe, akavuga ati okay, bariya bafite aho bahurira, namwe muze. Ariko iyo badufata byari ibintu bikomeye. Iyo badufata abantu twararanye twakoranye akabumu ko kwa Gakwandi. Bamwe ndabizi, ariko hari n'abatakiriho benshi. Ariko ukuntu kari kabaye organize, nta contribution bigeze badusaba, ndakeka gutyo. So ubwo buzima rero, iyo ujyanye muri ibyo rero, iyo ujyanye kuvuga ngo les ex, niyo nahise mbivanga n'icyo kintu par rapport utereta bahehe. So oya, ngira buteretamo nzamenye uwuriwe niwe ngere. Muri iyi minsi hari abantu baba ex b'abantu badacana uwaka. Iriya yari amuscore, ariko nge nabara ko umuntu yakwitwa umu ex ari nyuma y'uko ubaye majeur ukorera agafaranga. Twebwe icyo gihe twateretaga gute? Ngewe nashobora guherekeza umukobwa tukagenda ibirometero 30 tugenda n'amaguru umunsi wose, kandi atari pasusi rumanusi, gake muvuga utuntu utwamva he nanjye he baba we bana yanjye urukundo rukiba. reka mvugemo batatu. Umwe nuwo ntunze, undi ngo ari i Burundi, hari umwakomezanye, undi yego uwo tubana kwa ntabwo mutunze, turatunganye. Yego undi ngo ari i Burundi, undi twavuganye mu cyumweru gishize. Ubwo reka hari uwo wa mbere w'imusha, yigaga imusha. Ebana nubarahari ndabivuga kubera ko nabwo hari impamvu. Uyazaga iwacu, najyaga iwabo. Yigaga imusha, na directeur na animateur nande bose bari bazi. Nageraga kuri icyo kigo akavuga ati naduwaye bati Karegeya yaje kwe w'ikigwara. Ntabwo ko babyitaga, ariko nta wankumiraga. Twamenyaniye mu giscout, ko twaherewe toteme rimwe muri 91 imusha. Durabona mu giscout habamo ibintu bya piste,
kurara amajoro abantu niho bagenda ariya nama okazi yo kugira ngo abantu bamenyane. So twaraye ijoro rimwe ingano yamaze nk'icyumweru ariko totemization yacu ibera rimwe ubwo uwo yahise aburungana byumva kuko ndabyibuka harimo n'undi mugenzi wanjye nawe yese ubwo buzima bwo muri totemization bwahitaga butuma abantu bamwe bakurura abandi na piste za nijoro cyangwa se mukagenda mubanye muri patrouille nabwo byatumaga akagenda areba skills zawe cyangwa nawe ukagira ibyo wapresiya muri we. Ibana uwo ngo twabaye inshuti cyane ku buryo twajyaga tujyana no kwidumbaguza muri Muhazi sometimes tukagira afite agahema kanjye niba ari nyoboye ingando arahari yaje ni wacu 96 wowe ni umu except azamo yaje wacu ndabwibuka ifoto ye akenyeye agatenge ka mama ndabyibuka icyo gihe mu rugo nta sukari yari hari ubuki ikikoma tugashyiramo ubuki ndabyibuka mumanura ku rutare ruri hepfo y'iwacu mu isambu y'iwacu aho yacu irangirira aho ya data wacu itangirira harimo urutare urangije yacu tagera turwicaraho abantu bakajya batari kuba bari abana bari romantique nubarahari kandi ntabwo wamwibagirwa n'umugore yanjye aramuzi kuko uwo ngo twamenyanye mbere yo kumenyana na madamu kandi iyo nahuzaga abaskuti ba kariya gace donc urabona iriya Bicumbi na Gikoro abaskuti baho apega apaji inzige aspesika bari mu madivanza nabo mu giturage igihe cya promesse twabahurizaga hamwe nuvuga ngo uwo nguwo mvuze nuwo tubana bigeze guhura kuri asamburo mimwe ariko umwe afite toteme unjaze gufata promesse babyumvise noneho bamwe babyara buwo tubana bigaga bari muri icyo kikundi cy'abaskuti nabigaga kuri apaji babibwira uwo tubana ko muri apaji hari ati nyamara hari igisabo kidaterwa ibuye ndasaga nkuri muri njyanama y'ikigo okay bibaho undi nuwo twigaga nawe yigaga normal ku kigo cyacu bambwiye ko yashakiye i Burundi wenda avuga udushya twe uwo wa mbere waje no mu rugo wagatenge ka mama n'ubuki mu gikoma ari ahandi hantu nabaga mu gihe cya zone tampo hariya irwamashyongoshyo we ari hariya hakuri iyo yasabaga urushya bakarumwima yazaga avordwazo agapasura kiriya gishanga akagera kuri kariya gashuri k'abafurere agaterera umusozi akaza asanga mu rugo aho ngaho muri urwo rugo nabagamo rwahoragamo amaronji n'ubunyobwa n'amata n'ibijumba birimo agasukari kenshi ubwo akaza tukanywa amata tukarya amaronji agahekenya ubunyobwa nkongera nkamuherekeza yanzira nkamugeza munsi y'ikibongo agahita yinaga muri karasa akajya muri etide nk'abandi ariko buretse muri uko guherekezanya nta bizu nta brubrara ntabwo byabura ibi byabubu ku muntu wa myaka 18 19 ntabwo byabura ariko bijyanye n'iyo myaka n'iyo myaka bijyanye n'iyo myaka nta birenze ntabwo muri iki gihe ngo abana b'iyo myaka ni basiniya cyane abo harimo ibindi byabaga ari guhoberana yego mwari romantique cyane uwo nguwo icyo ngicyo nkimwibukiraho nawe arakizi n'ejo bundi namuhamagaye hanyuma undi rero uwo nguwo nkubwira washakiye i Burundi ntabonye amakuru ye we twigaga ku kigo kimwe ariko yiga muri normal ariko nawe twabaye mu we wa muhungu we uzi ko umuntu akantu k'ingegasi kajyaga kabamo ariko cyane ngewe buriya ndi centre ndi nka centre d'intérêt kuko byose byambagaho yego buri wese yafataga uko ashaka noneho umukobwa hamwe harwo tugeze kujya ku umwe yaravuze ngo nanga abadeplace bose usibye umwe abadeplace niba abantu bavanywe mu byabo n'intambara iwabo harabaye tampo bahora ku ishuri bari barakoze yari groupe isa naho kubera ko yitabwagaho n'ikigo akagira imyitwarire no kuba no mu mutwe batari tayari kubera vacances ukaguma ku ishuri bagasa naho
bakabavirira ukuntu urumva equilibre mentale y'umuntu uvuye muri vacances wabo niyo wagumye mu kigo ntabwo zisa. Bari batangiye rero kugaragaza ibimenyetso by'uko batari kwitwara neza. Nge sinababagamo nahise nigira kuko n'ubundi ntabwo twari guhuza. Noneho umukobwa aravuga ngo nanga abadeplace bose usibye umwe ninjye. Umwe ni Karegeye ko nanjye nariwe urutonde nariho ariko sinabaga mu kigo. Uwo rero we iyo yajyaga iwabo ko yari umu externe, aba externe baryaga hanze nimugoroba cyangwa ku manywa bafite abonoma mu maresitora bafite nk'udukarito. Iyo yajyaga iwabo kubera ko n'ubundi amafaranga batazayamusubiza yaravugaga ati ujye kwirira hariya. Birumvikana hanze batekaga neza kurusha muri Etebe. Yagenda akakansigira, yagerayo bakamubwira ati mwana wanjye se uragenda utari imineke? Oya ndayirira ku ishuri. Akazamukana agaseri kamwe, agaseri akaza tukagasangira akishyirira umugabo akazana. Oya ntabwo yari umugabo. Ni ukubwereka ngo twasandagiraga ubusa ariko bufite icyo buvuga. Tukicara ku gaseri k'imineke kandi yajya iwabo nkajya njya kurya mu izina rye. Ibyo ahangaha ababikora ni bangahe kuri ubu ngubu? Aho niho twavugaga ngo urubyiruko wumve wa wundi w'imusha twigeze ubumva ngiye navaga ku ishuri nkahita ngenda nkagera mu kabuga ka Musha nkamutegereza akava ku ishuri igikapu kirambitse hariya ntitaye ngo bariba, nta telefone ngo ageze he. Tukarya irindazi, tegereza gusa irindazi n'icyayi, nkamuherekeza agatambwe ku kandi kuva mu kabuga ka Musha kugera Intunga ku isoko. Uri kubyibaza? Igikapu kiri hariya munsi y'umuhanda hariya n'ubu niyo mageze ndahabona. Wow, urabona agasoko ko mu kabuga ka Musha? Yego ndakabona. Kaveho nka metero 30 ugana harya ku ruhande rw'epfo rw'umuhanda. Nasigaga igikapu nkagera Intunga nkagaruka ukakihasanga. Urumva abantu bicyo bavuga bazi ko ndaho hafi ariko n'abajura nta babaga bahari. Yego Bis abashoferi bitwaga ba radio yarapfuye. Abashoferi muri generation y'uwitwa radio aba bakoraga turu Rwamagana Kabuga amatura abiri. Nge n'uwo mukobwa tukiri muri uwo muhanda baratumenyera bakakoreraho amaturu akabaha amatara. Dore babana yewe data we uwo muhanda sinzabibagirwa ufite amateka kuko buri gihe iyo baririmbye ku muhanda Kigali Butare nawe uhita wumva mitabyibuka uwo nguwo mitabyibuka. Yego tukagenda ikirenge ku kindi tuvuga harimo n'udusoni ukikubita mu gashyamba ukazana agashami ukagahindura uburoso kugera Intunga ku isoko kurya gatidi. Tukagera Intunga ku isoko nkagaruka ubundi nkafata igikapu nta nzara nta kintu nkafata igikapu cyanjye ariko kugira ngo adolescence ntabwo byashobokaga ko mu gihembwe nibura buri kwezi iyo habaga za sorti yazaga ku kigo cyacu cyangwa nanjye nkajya ku kiwabo twagombaga guhura kenshi. Ngibyo ibyo rero utwo ni utuntu nkubwiye ntashobora kwibagirwa. Yego urumva kandi promoma usibye uwashakiye i Burundi uwo nguwo w'imusharahari undi we turi kumwe. Nkunda kubivuga uretse gatoya hari igihe nigeze kwakira abanyamakuru bavuye mu Bufaransa iwanjye baje ngo sinzi umuntu ngo wari wabarangiye ngo ko mfite couple ngo dufite couple ngo biryoshye cyangwa iryoshye cyangwa igoye kumva igoye kumva. Noneho bahageze sinzi ibintu nibukaga nawe ahita azana igitabo kirimo carte postale namuhaye kuri anniversaire ya 17 ans. Anniversaire ya 17 carte postale namuhaye. Carte postale yaguraga 50 kuri Sainte Famille kuri Joke. Yego ariko kuyibona uvuye Inzige ntiburaga gutegesha nk'iryi5. Yasaba gusaba bisi sinibuka kugera i Kigali ya 300 yashoboka. Manza kugera i Kigali byari kugera i Kabuga byari nk'ijana, kugera i Kigali ari nk'ijana 25 ushobora kuyatakaza ujya gushaka carte postale ya Senkani. Kandi ubwo nari nakandagiye no kuba wakandagiye umwaka yavutseho iyo carte postale ejo bundi muri corona abo banyamakuru bansura
nasanze tukiyifite Ay, baranayifotora ye. abanyamakuru ba M6 ngira ngo sinzi televiziyo M6 yo mu Bufaransa iyo carte postale aracyayifite ariko ntabwo ari agaciro ka carte postale yatanzwe mu buhe buryo kucyo uvunja urume ukagera joke ukajya kuyihitamo ukishyura igiceri cya 50 ukisubirirayo uwo mutima hayabaga hari yego so aho ngaho ndagira ngo rero nk'umubyeyi tubwire umuco w'ubu urawureba ute kimwe w'urubyiruko n'uwo mwabayemo uproje tugene n'ejo hazaza urahareba ute iyo ni ingingo nini cyane ya hatajemo conflit de generation ngo ndabizi ari mu buzima bwanjye n'ubuzima bwanjye nagiye nirinda ibyatuma tujiste nk'ayo ma conflit agenda ba kuko nge mbere wahubwo kureba ngo mbyigishe ko ndeba impande zose so urubyiruko rwa none bezwe zarwo ibyo rukeneye ibyo ruhabwa par rapport ababyeyi paternité parenthood ubwo yes donc byose biraza bigahura rwabiruko muri donc quelles sont les offres quelles sont les demandes besoin z'urubyiruko nizihe ama offre hari nayahe so rero bitandukanye natwe none se fata nk'urugero nk'uwo mukobwa wajyaga wakazana iseri tukarisangira uw'iki gihe bisaba utamujyanye muri restaurant ngo hambaga ngo hamburgeri cyangwa pizza ejo bundi numvaga hamagara ngo ashaka pizza ngo yo mu Rugando nuko bazizi n'amazina nawe zikorera umubyeyi akaguha ibyo ashoboye akaguha iseri ry'imineke ngo uzarisangire n'uwo ushaka uw'iki gihe se urubyiruko rwa kino gihe icyambere ababyeyi nitwe twarangaye bwa mbere nta nubwo dushaka guhangana n'ibibazo ngo tujyane nuko bimeze umwana ku gihe cyacu umwana pe yubahaga ababyeyi yabaga ari appliqué ariko nanone nta byatumaga ugongana nabo no ibintu byari bibyibaze ni ukubyuka ukajya kuvoma nimugoroba ukajya gukina wava gukina ugakaraba ukajya ku muhanda ariko imirimo yo mu cyura yibuka maze iminsi nyigisha akazi kitwa ishaka yagiraga akazi twatahaga nk'akinka mu Rushyana twatahaga ishaka rigomba gutemwa ni wowe ukarambika imirara gukokora guca umaze gukokora ukikorera ukageza mu rugo bagaca guhura ibigombye bikakurya ukishimagura kugosora kwinika guhungira kwanika amamera kuyavuna kuyasesha ukiruhutsa ari uko ikigage kigeze imbere yawe ibyo twabibayemo ntawe ubyinubira kuko ubu umuryango w'abakize uw'abakennye uw'abameze gute impeshyi twese twarasaga nta mwana utabaga afite igikomere cy'igisigati kuko hari igihe wamaraga kuri tema icyo umaze kugira kikaba kiragusharuye umurundi ibi amababi y'amasaka yagiye yagukebakeba amadoado ikigage ukakimukumva urishimye hari nubwo twagaruka ku ishuri ibikomere byo muri vacances bigihari ariko ibyo ntawe wasiganyaga sibyo yego ntago wasiganyaga ibyo ushinzwe byabaga biri clair nta mubyeyi ushaka amazi nta mubyeyi ushaka inkwi ni wowe uko bazishaka gutaraza muri vacances byabaga ari uko nabo bakamenya ngo azasubira ku ishuri tumuhaye iki urumva gusa hari ababyeyi bamwe na bamwe kugira ngo aguhe amafaranga menshi hari imirimo yakwishyuriraga imiringoti yari icanye maremare bakavuga ati buri karingoti ni senkani ukagacukura ubujyakuzimu kakandi wa muringoti senkani gukorera igiti cy'ikawa bakakubarira ntugasanga umwana arasubira ku ishuri afite akarijando poshe kajyanye n'ibyo yakoze utaragize ibyo ukora rero byishyurirwa baguhaga yayandi asanzwe ugasanga umuryango usanzwe guhaya rijando poshe ya 2 ahubwo twageraga ku ishuri tugasanga hari abana bavuye mu biturika bazanye za 5 tukarara muri size shimye hariya tunywera yo ngayo y'abana bavuye i Kigali ariko ahandi wabaga ugize imana bakuguriye udukweto bakaguhana 2 cyangwa se ukagenda ntacyo ufite ugategereza manda postale izo nazo ku ishuri bazitereteragaho na tembure manda postale yo yari iki
ntabwo nkizi. Manda Sincerely postali. speaking, ntabwo yizi. ni serivisi iposita yakoraga serivisi bancaire kohererezanya amafaranga nizo bitaga manda postale. nakaba na tembure bashyiraga ku ibaruwa nabwo kurosova byabaga ari inkubiri kubona tembure yo gushyira ku ibaruwa wandikiye umuntu wo hanze y'ikigo no kubona n'umunsi wo directeur yabaga yagiye i Kigali akazana amabaruwa angana gutya amabaruwa abandi yazanye manda abamanda bakabafisha amabaruwa akayaha abaskuti ngo tuyatange nabyo byateraga pressure kuko bose baratondaga ntabwo bagazi ngo ndimo bakaza ari 300 ufite amabaruwa 100 uyibuze rimwe kabiri gatatu agataha morali yagiye down noneho rero hakaba abanyantege nkeya rero inkubiri yo kugura tembure niyo gufata ya mabaruwa barosovye yabaga ari stressant waba mufitemo wawe rero mu baskuti bayatanga nkuti iyanjye nagera ku mutegarugori ahita ashyira mu mufu nukuri kwimana ntiwirirwa ubyigana okay bavuga ati tembure tuzazibona gute ize kazicaho mbere ariko urumva wari ufite n'ubuteretero rwose wari ufite n'uburyo bw'ubuteretero urumva jewe nari umuskuti byahamye nkayobora na korali y'abagatolika ibyo byari bihagije n'umugore wa Rore yaririmbagamo nawe urabyumva wari ufite motivation zikomeye cyane. umugore wa Rore yaririmbye muri korali nayoboraga yawe data we buriya hakurya yego n'abandi bose abo muri korali mbasuhuze hari ababa bahari urumva ibyo cyane cyane igiskuti cyo kwishuri baracyemeraga cyane na directeur yabaga adahari yasigaga kiragije abaskuti niko bimeze iyo yavuga ngo abaskuti nibo bashinzwe umutekano wa kiryo kigo kugeza ngarutse abandi mwese muryame twakoraga imirimo y'indashyikirwa koza ibigega byaje mu rubobi imirimo yose yananiranye ikigo kidafitiye amafaranga bahamagaraga abaskuti muze yari mu ndahiro zanyu no rero directeur nakabitwubahira twaba tugiye mu ngando akaduha impambi ihagije twaba turi butange toteme akabwira abandi basigaye ngo ni murubaha ibyo abaskuti bari gukora ubitambika bamwivune ntanze iryo bwiriza bakabatinya yakubona uko rusinga urumva ko nk'ahantu twakoreraga ishambagizwa abasivile abatari abaskuti bifuzaga kuza kureba byasabaga rero ko tuba twagose ku buryo niba directeur yaduhaye uburenganzira ngo uryama utari umuskuti mu buriri tugakontra ko hari umuskuti uza kugira ngo hari bavuze ngo mu ruhengererezo uza kurungereza akagira abashaka kuza guhengereza ngo barebe ibyo turi gukora kandi yabaga ari amabanga yacu bwari ubwino bwacu icyo gihe rero directeur yabaga yavuze gutyo uwahengerezaga wese babaga bemeye no kumusanga muri wagenda ukamuryamisha washaka ukavayo umuri ikinyunguti cyane. So ibyo rero byatumaga nyine abaskuti bubaha mu kigo noneho n'abandi bantu byari uburyo bwo kugaragara urabizi inzira zo kugira ngo abantu bagaragare habaga hari abafutubareri bahatari ababasketeri abavoleyeri natwe tukamenera mu giskuti ugakandira aho ushoboye. Inkora TV bantumye kukubaza ikibazo gisa naho ari icyanyuma kuri uyu munsi. Urabona mu buzima bwa umuntu agira amateka menshi akaba nababa amubaba urumva ameze nk'igishokoro mu ishati yego cyangwa se agahanda nzovu mu nkweto mu mateka yawe hari ahantu ujya wumva utifuza ko hari umuntu yakubazaho kavuga uti rwose ushobora kuba ubizi cyangwa utabizi ariko sinkunda umuntu wambaza aha hantu yaba periyode yaba reka mbivuge yego kuko nize primaire imuhondo kugera mu wa 4 guhera mu wa 5 njya kwiga ikageyo haba kuri binsaba gupfunyika aho twiganye nibo bamenya ayo mateka so ubuzima bwanjye bwo kwiga ikageyo bwari butandukanye n'ubw'abandi kuko nagendaga ibirometero bitari munsi ya 5 ujya kwiga iyo nzira rero nta kuntu yaburamo agahanda nzovu mu rukweto cyangwa igishokoro mu isengero ese umunsi wagiye ku ishuri wenda utapfunyitse harabiki nta n'igiceri cy'ijana ngo ujye kwahakiza urya irindazi
ntabwo byagombaga 100 ari nazi ryaratana icyo gihe. Ibyo ngibyo ni ibintu bigize. Hanyuma hakaba nandi ntakunda kubwira abantu kubera ko byabaye nkaho wenda nibwo nge igitabo nikimara gusohoka nzajya mvuga par rapport y'abatanze commentaire ku gitabo. Yego. Kuko mwumvise ya matitire nakubwiye. Je suis pas Hutu, je suis Gesera. Cyangwa se un Tutsi camouflé. Ayo na matitire utavuga urumva un Tutsi ko harya contre un Tutsi malgré lui. Yego. Un Tutsi malgré lui. Yego. Je suis pas Hutu, je suis Gesera. Un Tutsi camouflé cyangwa se le Tutsi malgré lui. Ayo matitire turi muri 2025. Hari igihe no kubivuga gutya bitashoboka biraguhanda byarahandaga, ariko impamvu byangumyemo nkavuga ngo nzabishyira mu gitabo kuko mu gitabo abasoma bafite urwego baba bariho rw'imitekerereze. Ubu ngewe ahangaha iki kiganiro turi gukora live urajya kubona ubone hari abantu baza b'inzavumba baterura akantu k'amafuti gatoya akwirakwize. Yego. So impamvu nabitinze ikambwira impamvu rero le calvaire nagize irambura Karuvariyo nagiriye irambura. Warahize naho iyo niyo ndi kukubwira nyine nagiye kwiga yo 6e. Karuveri nahagiriye ni inexplicable usibye wayibonye. Usibye abayibayemo. Niyo mpamvu nabanje kwibanza mu gitabo. So ntabwo ruvuga ngo na amateka mpisha. Ariko na amateka navuga hari ama period atapfa kumvikana. Kunyumva? Ariko aba twayabanyemo barabizi. Hari uko badakunda ko mbavuga ariko barabizi ko ubuzima nagiriye irambura mu minsi itari nageze 11 mavaro le 16. Iyo minsi 5 irutiye umuntu wavuye ku muhambo akagera mu Bugarama. So rero aho niho ipfundo nakongeraho ntegereje igitabo. Oya. Ni ipfundo ni igitabo nacyo kizaca mu bayedita benshi banafite imbaraga including minister wa minu bumwe agomba kuzabanza akakirabo ntabwo ari cyo gupfa kushyira hanze. Yego. Niyo mpamvu natumye gitinda ariko kirimo byinshi bya bouleversa 1 ibyo abantu bifite mu mitwe bamaze kwiyubakamo. 2 nuko abantu banzi. So kubera ko ntigurisha rero ngenda gake. Ngenda gake. History yanjye yirambura na madamu ntayazi. Hari umuntu tuyiganiraho kuko ari we wambereye Romesi. Tuyiganiraho buri munsi. Hanyuma hakaba abandi bayizi duhura bakubika umutwe kubera bari ba bulo bayo. Urabyumva? Rendezvous ni mu gitabo. Sinjya nkunda kuyigarukaho kuko hari igihe abantu nibamara kugisoma ningira Imana editor mukuru akavuga ngo ni gihite hari abantu bazagira byinshi bahindura muri bo. So rero icyo si ikibazo ntabwo ari ihwa mu rukweto ntabwo ari igishokoro mu isengeri ni question de opportunisme ni ryari ibigibi byavugwa. Nkunda kubwira abantu ngo urinde uravuga iki urakivuga ryari urakibwira nde urakivugishwa n'iki niki uhaca umurongo. What is behind of this? Uravugishwa niki kiri inyuma y'ibi bintu y'iyi mvugo. Ndagushimiye pe guhitamo niki kiri inyuma y'ibi urumva ibintu nguganirije hano no kuri KUP nari. Yego hari nubwo mba numva bitaba topic ariko yego ariko ni ikiganiro kirimo no kuruhuka kwinshi. Nicyo natekereje aho kugira ngo abantu birwe bakwensanya bagira bate. Hari abantu babaye abigurisha. Ubu buzima hari abagurisha amateka mahimbano. Nyuma y'igitabo cyanjye byinshi uzabibonamo. Kuko ni impamvu nabishyize mu nyandiko nuko abakora effort zo kujya gusoma ni mbarwa. Ariko hano ho ndabizi rwose nusoma icyapa araza atondagire agire ngo aratondagira uwo baragiranye agira ngo aratondagira urungano. Yego Karege ndagushimiye. Icyo nkundira kuganira n'abahanga nuko ibintu byose wabisubije ntiriwe mbishyira ku murongo nkuko nari nabiteguye. Ndagushimiye cyane. Inkora TV ntidushizwe kubera ko hari ibyo tuganiye biri general
Yego. ariko umuntu agiye runono kuri buri Oya, kimwe oya, na cyabamo Runono- inyigisho na runono ikomeye. nushaka niba ari wo murongo w'inkora Yego, na runono nubishaka tuzayigenda tuzayigenda kuko gusa ikingora ni ukugera muri kondisiyo zisaba ko mpimba ibyo mvuga oya nanjye sinagukundira kandi ibiriho mba nkureberega ariko ikibazo nuko ushobora gusanga muri audience harimo abisinzirije rero nibo baha ku mateka y'amahimba abo nabo turababona erega komantere sosiyete irababona uzisoma iza bisinzirije ziza ukwazo sosiyete irababona sosiyete irababona imyaka cyane. 50 ntabwo wambajije imyaka yanjye ngeze ku ubudimu wa 54 54 53 namaze kuyuzuza ntugikenyutse rwose narababwiye iyo abantu baneze iminsi ntukibaye umukenya ntabwo ubukenyutse ntukibaye umukenya rwose kandi n'abana ndabyibushye buriya nka Kasimu ntakenyutse rwose nubwo byari bikeneye ko akomeza donc ngewe untega iminsi utangaburira ibyo wakora byose ntabwo naba nkenyutse ibyo utekereza hari ibyabaye ku bana bafite 25 30 ubwo buri funga yarabaye nk'urugi buri kanya ngewe ku myaka 50 uri isugi rwose ibindi rero ibyo bashaka nababwira iki kuko ntabwo nakabaye naragezaho twakwifuza ko nta n'uwagusugura nta wabikwifuriza byo kajya barabyifuza ariko abasugiuzi bo barahari kandi bazi ko ntakereye gusugura afashatse bare uretse wageze iyi myaka gute kuki batabaza ngo bibaze icyo niyo mpamvu ihora kuki batabanza ngo bibaze icyo yego umusugiuzi ntahari bigeze babura asugura asa nuko yabwirijwe azansugurira igihe kigeze yego azansugurira igihe ntazasugurira ijambo ryabo banyumva niko bimeze ureba se washinze iryinyo kuri uba wibutse ibintu byinshi oya ndabizi ikiganiro nk'iki n'ubundi kirazamura ibindi aho uzajya uzisoma neza uzibike zizajya zivamo ibindi biganiro ariko nashaka kukubwira ngo abisinzirije babaho ku mateka y'ibihimbano bicara benyegeza ngo umusugiuzi asugure nge ntawe uzi impamvu ngejeje iki gihe nkiri isugi iyo ashaka kunsugura aba yarabikoze bazibe azasugurira igihe ntazasugurira amagambo yabo kandi wakoze cyane aho ndarakara iyo ndebye nta mirakarire yawe namaze kukumenya yewe uri imfura nta mirakarire yawe mukanya gato mukubisa agatwenge ku myaka 53 54 ntabwo umukirakara ngo agatwenge kanjye kaba kavuga iki nge siniyumvisha umuntu wewe watangiye kuzamuka undi ageze ahangaha runaka nkunda gutanga urugero rw'ikigo cya gisirikare yego ikigo cya gisirikare byumba hehe kibamo abasirikare b'ingeri zose ba kaporari ba serija baki ukazamuka kugera kuri majoro na koroneri winjiyemo kaporari aguteye ikivuto cy'avoka urajya ugeze imbere serija aguteye urutoryi ariko uyu muntu arajyaye ugeze imbere undi aguteye wenda irindazi ryaraye ugezemo imbere majoro agutera ironji wongera kwibuka cya kibuta cy'avoka oya igitwenye cyanjye nacyo kivuga ngo kuki uyu nguyu kuki uri hasi ya kaporari ashaka kuntera ibuye azi neza ko majoro arantera ironji ibyo rero mpita mbiseka uratekereza majoro yateye ironji uhurazana ibibuto by'avoka n'igitwenge cyawe ubwacyo n'intuza n'interview uzajya kucyandikisha muri RDB oya uzambere manager ibyo mu byo mbaseka hari igihe ndeba kose koko kweri nuko tubaye umuntu aratondagira umuntu atazi ngani mukurikirane murebe bakurikiranye wowe utarabaho ariko se gukurikirana hari umuntu abakurikirana nose mbere bakurikiranaga ubabwirije utaraza babwirizwaga kandi hari umuntu ureba ukabona arashaka gukurikirana iby'abandi nawe ntariho ari uwese oya kandi tuzagira nawe ngiye kuvuga ngo ntava kuyaneza ubivugiye iwawe nta kibazo bene abo ariko ugasanga ngo oya uretse nka mene gatoya mukurikirane iby'uyu muntu kandi uwo muntu ni umuntu wakoze ubukwe ahishe bene wabo kwasi ise ntaza aho ari
ariko akirwa avuga ngo Karegeya ngo mukurikirane ibyanjye biba hanze please, ibyanjye biba hanze. Niyo mpamvu iyo nkubise agatwenge mba nibaza bene nk'abo bavaye. Inkora TV, reka dushimire Karegeya aho asoreje, uba wumva ari naho atangiriye, ariko reka tumushimire. Jesi nirwa mbabwira ngo nimukore subscribe, nimwumva bitaryoshye muzaceho mutayikoze nta kibazo, ariko nimwumva biryoshye muzahorane natwe, ariko cyane cyane nk'uko Karegeya abivuze, nimukore komantere nyinshi, nimuduhe komantere nyinshi kugira ngo tubone ibiganiro byinshi. Ikindi, urubyiruko rwiyumvise uko rukwiye kwitwara, amakupure mwumvise uko bakundanaga nuko ibintu bimeze, igihugu mwumvisemo utuntu twinshi mu magambo menshi. Reka ngushimire Karegeya. Asante. Tachiye. Urakoze cyane umuntu wifura cyane. Nawe uzi guhitamo. Asante sana. Nawe uzi guhitamo, ntabwo uzana ingingo z'inkenekere. Ntibikabe. Ndabashimiye Ndabashimiye cyane rero, mukomeze gukurikira Inkora TV.